Lt Col Rose Kabuye yavutse tariki ya 22 z'ukwezi kwa kane umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na rimwe, avukira ahitwa Muvumba ubuni mu ntara y'Iburasirazuba. Kimwe n'abandi banyarwanda batutse isoza mu Rwanda, umuryango wa Rose Kabuye waje guhungira mu gihugu cy'Ubugande, ari naho Rose Kabuye yakomereje amashuri ye ndetse anaza kwabonera impamyabushobozi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu ishami rya politike n'imiyoborere muri kaminuza ya Makerere. Yaje kwinjira mu ishyaka rya FPR Inkotanyi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatandatu. Mu bari ku isonga mu ntambara yo kubohora u Rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda, Rose Kabuye yari arimo. Icyo gihe yari afite ipeti rya majoro. Nyuma y'urugamba rwo kubohora igihugu, uyu mugore ari mu ba mbere bahawe amapeti yo ku rwego rw'abasirikare bakuru, aho yageze ku ipeti rya Lt Col. Ingabo za RPA zikimara kubohora igihugu, Kabuye yagizwe umuyobozi w'umujyi wa Kigali. Ni umwanya yamaze imyaka ine, no kuvuga mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane kugera mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda n'umunani. Nyuma y'uyu mwaka yaje guhindurirwa imirimo, aho yagiye mu nteko ishinga amategeko, aho yari umuyobozi wa komite y'akanama gashinzwe umutekano ndetse anagira uruhare mu gushyira amategeko arengera abagore. Kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu, Lt Col Rose Kabuye yagizwe ukuriye protokole ya Perezida Paul Kagame. Mu gihe yari ku uwo mwanya, tariki ya 14 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'umunani, Madame Rose Kabuye wari umuyobozi ushinzwe protokole nk'uko twabikubwiye hejuru, biro bya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yatawe muri yombi i Frankfurt mu Budage ari mu ruzinduko rwe bwite. Hari ku mugoroba wo ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 11 umwaka w'ibihumbi bibiri n'umunani, ubwo ari minisitiri w'itangazamakuru mu Rwanda Madame Louise Mushikiwabo yatangarije kuri televiziyo y'u Rwanda ko Madame Rose Kabuye yafatiwe mu gihugu cy'Ubudage. Rose Kabuye yafashwe biturutse ku mpapuro zatanzwe n'umucamanza wo mu Bufaransa Jean-Louis Bruguet. Minisitiri Mushikiwabo yavuze ko Rose Kabuye yavuye mu Rwanda azi neza ko agomba gufatwa, ariko ngo yarabyemeye kugira ngo urwikekwe rucike ndetse no kuri kumenyekane ku byaregwa. Minisitiri Mushikiwabo yongeyeho ko atari ubwa mbere Rose Kabuye yagirwa amajanja n'igihugu cy'Ubudage, kuko no mu kwezi kwa kane uwo mwaka icyo gihugu cyari cyashatse kumufata ubwo yari yagiyeyo ari kumwe n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Cyakora Mushikiwabo icyo gihe yashimangiye ko Kabuye ari umwere, akaba ari nayo mpamvu yahisemo kujya kuburana imbere y'inkiko zo mu Bufaransa. Minisitiri Mushikiwabo yaragize ati: "Leta y'u Rwanda ntiyahwemye kwerekana ko manda zakozwe n'umucamanza Jean-Louis Bruguet zitari mu rwego rw'ubutabera, ahubwo ko zari mu rwego rwa politiki." Nyuma y'uko Bruguet asohoye impapuro zita muri yombi abayobozi bakuru 9 b'u Rwanda barimo na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame, yabashinjaga ko bagize uruhare mu iraswa ry'indege y'uwahoze ari Perezida w'u Rwanda Habyarimana Juvenal. Icyo gihe Leta y'u Rwanda nayo yahise ifata icyemezo cyo guca umubano n'igihugu cy'Ubufaransa. Icyo gihe ibyo biba hari ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatandatu. Umucamanza Jean-Louis Bruguet yashinjaga aba uruhare mu kurasa indege yari itwaye Juvenal Habyarimana wari Perezida w'u Rwanda na Cyprien Ntaryamira wari Perezida w'u Burundi. Ifatwa rya Madame Rose Kabuye ryateje umwuka mubi hagati y'u Rwanda n'Ubudage. Uhagarariye mu Rwanda yarirukanywe nawe uhagarariye u Rwanda mu Budage nawe arahamagaza. Nyuma y'ifatwa rya Rose Kabuye, Perezida Paul Kagame yaje kujya mu Budage kuganira n'abaterankunga bigenga, maze mu kiganiro n'itangazamakuru ryaho yabwiye abanyamakuru i Frankfurt ko yamaganye ifatwa rya Rose Kabuye. Perezida Kagame icyo gihe yavuze ko ngo mu ifatwa rya Rose Kabuye atakurikijwe ubudahangarwa afite. Icyo gihe Ubudage nabwo bwavuze ko Rose Kabuye yafashwe ari mu rugendo rw'iwe bwite atari mu butumwa bw'akazi ka leta. Icyo gihe Rose Kabuye yafatwa yahise afungirwa ku kibuga cy'indege cy'i Frankfurt aregura uruhare yagize mu iraswa ry'indege ya Perezida Habyarimana Juvenal mu mwaka w'1994. Byakurikiwe n'uko mu mujyi wa Kigali habaye imyigaragambyo yo kwamagana Ubudage n'umucamanza Jean-Louis Bruguel. Ku babyibuka hari mu mvura nyinshi aho kuri ambasade y'Ubudage habaye imyigaragambyo y'abantu benshi yari igamije kwamagana ifatwa rya Madame Rose Kabuye wari ushinzwe protokole muri Perezidansi ya Repubulika. Icyo gihe abigaragambyaga bamaganaga Ubufaransa n'Ubudage. Nubwo hari imvura irimo n'amahindu, abigaragambya ntibayitinye ahubwo bakomeje kuririmba bati "Turashaka Rose wacu, turashaka Rose wacu", twamaganye Ubufaransa n'Ubudage. Abigaragambyaga kandi baragiraga bati barabura gufata abakoze jenoside bagafata bere n'abahagaritse jenoside. Madame Kabuye yaje kurekurwa by'agateganyo akajya ajya mu Bufaransa kwitaba ubutabera, ariko atemerewe kugera ahandi ajya ngo adahunga ubutabera. Nyuma abacamanza mu Bufaransa bemeje kwirekurwa rye ry'agateganyo rimwemereye no gusubira mu gihugu cye, aho yageze tariki ya 25 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2008, ariko akomeza kwitaba ubutabera mu Bufaransa ari naho gusa yari yemerewe kujya. Mu kwezi kwa gatatu k'umwaka w'2009 ubutabera bw'Ubufaransa bwatangaje ko gukurikirana Rose Kabuye bihagaritswe, ashobora kwidegembya no kujya ashaka hose mu mahanga. Madame Rose Kabuye yabaye umusirikare kugeza ku ipeti rya Lt Col. Kugeza ubu iri peti nta wundi mugore mu Rwanda wari warirenga. Yabaye umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'inzibacyuho, aba umuyobozi w'umujyi wa Kigali mbere y'uko aba ushinzwe protokole mu biro bya Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Kuva mu mwaka w'2010 Madame Rose Kabuye yasimbuwe ku mwanya yari ariho mu biro by'umukuru w'igihugu, kuri ubu akaba yikorera ku giti.